Welcome to Kaniyo 250. Kaniyo 250 channel ni channel uzajya ubonaho amatutorial atandukanye. Amatutorial ni ajyanye n'ikorwa rya porogaramu za mudasobwa. Tugiye kwiga uburyo bakora porogaramu za mudasobwa kuri Kaniyo 250, tubyiga mu Kinyarwanda cyangwa icyo bita software development. Njyewe mubona hano nitwa Clement Niyoyita, nkaba mfite experience y'imyaka 7 mu ikorwa rya software development cyangwa se mu ikorwa ry'amaporogaramu ya mudasobwa. Karibu rero, niba ufite igitekerezo gitange munsi kugira ngo turusheho gusangira igitekerezo cyangwa se tuzagikoreho tutorial. Niba hari ikintu utumvise neza ku ishuri cyangwa aho ari hose, tuzagikoraho tutorial. Ntucikwe. Kugira ngo udacikwa rero, turagusaba ko ukora subscribe. Kora subscribe, ubundi buri cyumweru uzajya ubona amavidewo y'amatutorial atandukanye. Karibu kuri Kaniyo 250.